Murakoze. Ni Sorota Amahirwe Izabayo. Navukiye muri Congo, navukiye mu nkambi y'Imati, mvuka muri 2006. Tukura tuzi yuko twakuze dukurana mu rusisiro rwacu habamo abasoda babaye FDLR n'abazarendo. Dukura tuzi yuko ko ari ba papa na ba papa mudogo, tutazi ko nta kintu ko batuhohotera. Muri 2019 baza kudufata bugorobye, baradufashe baratujyana, batugejeje mu nzira badufatana na ba mama na ba papa, baratujyana. Nibo batugejeje aho bita turi kukwerekeza ibibwe. Batugejejeyo, nibo batugejeje mu nzira, baradufata, baradusambanya. Twari turi batoya cyane, twari turi abakobwa benshi. Baradusambanya, bamwe barapfa n'abandi bararokoka. Nari ndi kumwe na mama na papa. Barangije papa niwe yavuze: "None uyu mwana kandi mutoya, mwavuga ibyo mushaka mukandekera umwana." Papa baramurashe, baramwica. Nanjye njye na mama barangije baradufata, baradusambanya. Mama yari ahetse umwana w'imyaka 3. Barangije baramufasha uwo mwana, undi musore aragenda ngo agiye kumurembera, arangije nawe baramusambanyije, uwo mwana arapfa. Turagenda, mama nawe nibo yavuye kuko arazindara aguma aho, twe baratujyana. Nibo banjyanye, bari kutujyana turi abana bato, bari kudusambanya. Ku manywa bari batugiraga abasirikare, nijoro bakadusambanya. Uwitwa Bravo niwe yamfashe, aravuga ngo ngenge kuba umu escort we, ku manywa akangira umusirikare, nijoro akansambanya. Kumaho kubaho, turagenda, turi kugenda kumwe n'abandi basirikare n'abandi bakobwa, ariko bagenda badusambanya. Turagenda, niho batugejeje aho bita baratujyana, batugeza aho bita muri Nyarukozi, aho bita i Ruhanga, ariko bari kugenda badusambanya. Umukuru wese wari uza gusumbya komanda wanjye igarade yaransambanyaga ari nka nijoro, ku manywa nkaba umugore, ku manywa nkaba umusirikare. Twakomeje gutesekera mu mashyamba, abenshi barapfuye, turokoka turi bakeya. Uwitwa nibo byageze nyuma tukajya turafata amakuru ku Rwanda ari amahoro, ariko bakatubwira u Rwanda ngo barica. Dukomeza kubaho make, twatesetse cyane, amasasu gagiye garatubana mu mutwe menshi, mu mutwe wacu tuba nkaho mu mutwe hatuzuye neza hejuru y'amasasu menshi. Twaragiye, uwitwa Nyeganyega nawe twarakoranaga, yari ari général, n'uwitwa Teneko nawe dukoranaga, uwo bari babaga baje babasumba abakomanda bacu, bakadufata, bakadusambanya buri joro make. Buri joro twabagaho nabi, tukarara turateseka. Niho byageze nyuma abandi bari baratashe, niho batwakuye, baratubwira ngo u Rwanda ni amahoro. Tugira ubwoba, twavuze ko abakuru bacu batubwiraga abantu bagera mu Rwanda bakabica, tubikora ute? Twigira inama njye n'undi mukobwa mugenzi wanjye. Niho twaganiye, tuganira, turi kwigira inama yo gutaha. Bijya turaganira, undi w'uruhande yatwumvishe, niho badufashe. N'ikindi uwo mukuru yamaze, twakomeje kujya turabana gutyo, abanyenga, ndabyara. Maze kubyara, narangije iminsi 3 baransambanyije, ariho ndangije iminsi 3 ntabwo nagiye ndi guteseka. Tugomba kubaho. Ako kana kanjye kabaye ngombwa karacukirana, baba banteye inda. Bamaze kongera kuntera inda ya kabiri, umukuru. Mukuru witwa Mike Yone aba aramfashe, yanda ibivuyemo. Imaze kuvamo niho basi niho nagomeje gutesekera muri iryo shyamba. Nta n'ikinini twari twabona, nta n'iki twagomeje kuba. Nagomeje guteseka mu ishyamba gutya, ariko niba nangiriwe n'umuntu bakajya banakomeza kunsambanya buri nijoro, bakansambanya. Niho byageze nyuma bari bumvise ko turataha, umukuru wacu aba aramfashe, aravuga: "Ugiye gutaha mu Rwanda, turakwica rino joro." Niho hari mu masaha 12 z'umugoroba, baba bacukuye icyobo, bakajya barapima igiti, bakavuga ngo: "Ese ngo muno bakwigwamo?" Bigeze nyuma baranyurutsa. Niho bamaze kunyurutsa, baca mu cyobo bagiye kumpamba ndi muzima. Uwitwa Rugira baraje, barababajije ngo: "None ngo mwanshakira umugore we ntarara kumwe nawe?" Aravuga: "Umugore nawe twashatse, ariko hariho PMF Mahirwe." Niho yavuze: "Mumukuremo aze turare kumwe ejo, nza tuzamuhana ejo." Niho mukuru twaraye kumwe. Tumaze kurara kumwe nka nijoro, araryama arasinzira, nanjye ndaryama ndasinzira. Hariho mu gitondo bugiye gucya mu gakerera, niho agatotsi kamwibye. Yari yamaze kunsambanya rero, yabaye no kuruhaha, agatotsi karamwica. Kamaze kumwica niho yafashe, arangije niho nafashe nanjye nguramo ibyo bitenge byabo byo twari tubaga twambaye, nigira inama, ngenda ku mukecuru wari witwa Felicita. Ndagenda ndamubwira: "Siko neseke muri iri shyamba, kandi ababyeyi banjye nabo sinari nzi aho mama yari ari iteraniro, yari ari hafi, kandi ababyeyi banjye nabo, ndi umwana mutoya gutya, bikora ute?" Uwo mukecuru aba arambwiye: "Ubundi bazanakwica kuko uri gutekereza gutaha. Ahubwo fata inzira ugende, hari ikigo cya MONUSCO gihari, ugende, ngiye kugutiza igikwembe cy'ukenyera." Nagiye nkenyeye igikwembe ngo hejuru hejuru, nta n'ishati nambaye. "Ngiye kugutiza igikwembe cy'ukenyera, ugende, uragera mu kigo cya MONUSCO barakwakira, hasi bazakugeza ku mupaka utahe iwanyu mu Rwanda." Niho rero twaje gutyo, twageze muri MONUSCO baratwakira, baduha imyenda turambara. Barangije baratuzanye batugeza ku mupaka. Ku mupaka baratwakira, batugeza muri Mutobo. Mutobo tugezemo twari ubwo mugoroba twarasohoye, tugira ubwoba, turavuga ko abakuru bacu batubwiraga ngo abageraga mu Rwanda barabicaga, barakoranaga na FDLR, bano bagiye kutwica. Aho twabonye mu bagenzi bacu benshi, turicara nka nimugoroba baratwakiye, tubona batuzaniye matera, nazo twari tuzi, twari twiryamiraga ku byatsi gusa. Turaryama, baratugaburira neza. Bukeye baduha ibyo kwambara, tukaba dushimira ko misiyo yatwakiye, tunasansibiriza abasigaye mu mashyamba, dusansibiriza abamuzi abasigaye mu mashyamba, abahadijya bose tubasansibiriza bazataye mu Rwanda. Mu Rwanda ni amahoro, kandi no basambanya abana batoya.